Buriya ntacyo mubonye utabonye asubiza inyuma. Buriya nicyo cyiza cyo kwamamaza kuri filime zacu, sibyo? Ya kamwe gusa dukomeza filime yacu. Buriya nayo mpamvu mujya mbibutsa imirongo muri Bibiliya, haranditswe ngo uwahawe amaso yo kureba ntabone azabaza icyo yakoresheje. Niba utabonye ibintu biri kubera hari inyuma, iyo niyo mpamvu twamamaza kuri filime zacu ari ibintu by'ingenzi, kandi twabimananuye biri ku biciro byo hasi. Dutangira umwaka, subiza inyuma urebe ibibereye hari inyuma. Kidonation harimo harashya. Ukeneye kwiga kubyina, umwana wawe akeneye gukora practice, azakwera afite impano nk'izaba ariya bana namwe mwabibonye. Nyarukirayo, share na comment, subscribe n'ibindi. Reka twumve Wiz Park, sibyo? Dutangira filime nta ngingimira ibyacu, uriko nanjye filime mvuga gake gake, mbanje guca impaka, ibyo murabizi. Wiz Park. Mukecuru, ibishyimbo byahiye, ibishyimbo byahiye. Wiz Park ati: "Mukecuru, ibishyimbo byanahiye." Sasa bimeze bite? Ibishyimbo byahiye. IVIN. Let's go, let's get it. Wacumuka, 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 dukunda ibihiye, dore rwagwa nusomeza njye nikama ncome. Iminsi ni myinshi, ibibazo barikiyongera, imvura ntizabuze, imyaka irunga, izuba ryasase. Mucece kumwe n'itabi ariko umva yicaye mu butayu, sori za rukara rwabishingwe, nkingiza agacuma nisomera ngunda umugore arashatse mugabura neza, umaze kuza ari umaze kubyina ibyirya giturike n'ihandu narumiwe. Izuba ryamennye agahanga, iyo amateka ya gihanga, mukecuru ndabura ntazaba inzanga, mbikora biri mu byanga. Ikibyimbye giturike, n'ubundi njye narumiwe. Mukecuru, ibishyimbo byahiye, ibishyimbo byahiye, mukecuru. Wizi. Ibishyimbo byahiye, ibishyimbo byahiye. Dushimira abakomeje gushimira ibyakozwe. Uri ubunyangamugayo bwa nyabwo ni ubunyangamugayo bushimira. Ibintu byaba ari bibi ukabinenga, byaba ari sérieux ari bizima. Ziriya momo munyohereza zingeraho ababyeyi, nta message ya momo irayoba, niba yarayobye sinyizi, izo nakira. Kujya mukecuru ati ni ya myaka inshuka. Zingeraho. Agafata gusa sonda cya gishyimbo cy'ikigugu, izamboga mbi zanze. Cyore icyaba cyose. Ni ukuzababara zamama. Ati nipfa ni ukuzababara azampampe isipaka. Bikoruna byange. Deni. Murana za. Deni, hari ikiri kubura wantu. Ayitwitse mukecuru ati ubwo nanasinze, fata isuku ujye guhinga, fata inkono ushyire ku ziko. Mukecuru we, ibishyimbo byanahiye, mukecuru, mukecuru, mukecuru. Wizi. Ibishyimbo byahiye, mukecuru, mukecuru, mukecuru. Fata isuku ujye guhinga. Ibishyimbo byahiye. Shyira inkono ku ziko, ariko umukecuru ibishyimbo byahiye. Mukecuru, ibishyimbo Umve. byahiye, ibishyimbo byahiye. Ari kwaka uruhushya ajye kwandika vaso, umwana birimo neza. Byahiye, ibishyimbo byahiye. Mbonera ko mbibutse abana mufite impano, sibyo? Ukwa 12 kwageze, dusoza umwaka, impano zanyu muze muzigaragaze cyane ko ntawe wamenya ko uzavamo wisipaka w'ahazaza. He, ibisabwa ni bike cyane, ni amafaranga make wambaga kuri nimero zacu twababwiye hejuru, cyangwa niba ari iz'uruzi ari hasi, hanyuma tukubwire ukuntu bimeze. Amafaranga make cyane, ubundi tukakongera tukagufasha, impano yawe ikaza hanze. Hi, ubundi baravuga ngo nawe ubwo yarivugiye ngo ufite iki ngo mperewe? Niba ntacyo ufite se ndahera ku ki ngufasha? Ari icyo ufite twagufasha. Dushimira barabagisemo uruhare. Dutangiye filime, sibyo? Ya, sibyo? Dukore filime, ikibura kiba kibonetse. Babeshya se? Ya, turi izina rya filime nito izikubye. Fata Katiki ni umukinnyi w'imena, Kanika Kapuro nawe ni uwundi, nawe bazaniye Pamela Mandari nawe n'undi, ndaza kumukwereka. Abateguwe ni benshi, abakigizemo uruhare ni benshi. Kinbusi Nation, Kapula Studio ku majwi n'amashusho, Ragu Babu umuwitinzi, ndaje mubereke. Ya Kirishi na Murari, abo ni abateguye. Silivani Siliviso he. Ndetse Sani na Mayira abo bashyizemo akaziki. Rudra Sound Solutions, Kampalao Studio Solutions, abantu bashyizemo amajwi n'amashusho, ndetse agasho k'umwimerere mubona wiyahure umve, ndetse n'umwe mu bashinzwe ikinyamakuru niba ari byo yatangaje.